Mbanje kubasuhuza. Nawe ugiye kureba iyi video, ndabizi ko wari ufite amatsiko yo kuba wamenya abasirikare u Rwanda rufite ku buryo rujya gutanga imisada hirya hino no muri Afurika, ndetse ukanibaza intwaro u Rwanda rutunze zikomeye nka za burende, ku buryo u Rwanda rutajya rugira ubwoba bwo gutanga abasirikare ku bindi bihugu bagiye gutanga umusada. Ayo matsiko yawe rongeye kuyakumara kuba wageze kuri YouTube channel. Nimba ari ubwa mbere ruhageze, urakanda subscribe kugira ngo uzajye ubona video ikishyiraho uyibone mu ba mbere. Kanze dutangire icyegeranyo cyacu tutagiye kure. Rero murabizi ko u Rwanda ari umwe mu bihugu bya hano muri Afurika byimakaje isuku n'umutekano. Reka tugaruke kuri icyo kintu kijyanye n'umutekano, kuko niho turi buze kuba dusanga ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda bidasanzwe, ndetse n'izo n'umubare w'abasirikare u Rwanda rufite ku buryo rugenda rutanga imisada hirya no hino muri Afurika. Ni ukuvuga rero abasirikare bamwe bari mu kazi nibo ndi buze kubabwira, ariko murabizi ko buri mwaka mu Rwanda hagenda hinjira abasirikare bagiye batandukanye kandi benshi muri buri karere. Murabizi ko abasirikare bagenda binjira. Rero tugiye ku mubare w'abasirikare, u Rwanda rubarwa abasirikare bagera ku 33,000 kugeza ku basirikare 35,000. Ni ukuvuga ba basirikare nyine barangije gupasinga, bari mu gisirikare, mbega batangiye umurimo, ni abasirikare bagera ku 35,000. Abo basirikare rero, ibyo 35,000 bari mu kazi, barangije kuba baba nominated, binjiye mu gisirikare, batangiye izo nshingano, bari mu byiciro bibiri. Icyiciro cya mbere ni icy'abasirikare barwanira mu kirere, icya kabiri akaba ari icy'abasirikare barwanira ku butaka. Mu basirikare basanga 35,000, abasirikare kuva ku 25,000 kugeza ku basirikare 31,000 nibo basirikare barwanira ku butaka. Nibo abasirikare usanga hano mu gihugu mo imbere no ku mupaka, ndetse n'abandi bagenda boherezwa hanze y'igihugu. Gusa ku cyiciro cya mbere cya Air Force, cyangwa se abasirikare barwanira mu kirere, ni ukuvuga mu Rwanda dufite abasirikare kuva ku mubare w'abasirikare 1000 kugeza ku basirikare 8000. Abo nibo basirikare batangiye inshingano zo kuba barwanira mu kirere, nibo basirikare bazwi 8000 ko aribo basirikare barwanira mu kirere, tutiyibagije ko buri mwaka hagenda hinjira abasirikare benshi cyane bagiye batandukanye. Ni ukuvuga kandi u Rwanda ruba rufite n'icyo bita RRF, ni ukuvuga ni Rwanda Reserve Force. Ni bariya abasirikare nyine baba batari ku nshingano, ntabwo turi twabafata nka bariya twavuze bari mu kazi. Ni ba basirikare nyine baba bari hano mu gihugu ahubwo batari mu nshingano. Abo basirikare rero ni ba bandi baza kuba bafasha mu gihe intambara yabaye, bakaba bakorezwa ku nshingano nyine. Murabyumva, ni aba reserve, ni ba basirikare igihugu kiba cyarizigamiye batakiri mu kazi, cyangwa se ugasanga ni ba basirikare bahoze mu kazi nyuma bakaza kuvamo. Ariko murabizi ko iyo igihugu kigeze ku ntambara, ariyo mpamvu babita reserve, ni ba basirikare baba barizigamye, baraza nabo bakajya ku nshingano nyine, bakaba bagwana. Aba ari abasirikare nabo bakomeye cyane. Abo basirikare rero bo ba reserve force babarirwa kuva ku 20,000 kugeza ku basirikare 35,000. Urumva ko u Rwanda rufite abasirikare benshi cyane. Tutagiye kure rero, ikindi kintu navuze ndi bubabwireho abantu bakoze subscribe kuri iyi channel, buriya u Rwanda rufite ibifaru byinshi kandi bikomeye. Murabona ko mu ntambara iheruka kubera hariya i Rubavu haje kuba hagaragara imbunda ikomeye cyane ubwo ingabo zariya muri Kongo zarasaga mu Rwanda. Mwabonye ko u Rwanda byatunguye ibihugu byinshi n'ibihugu byo hanze kubona igihugu cy'u Rwanda rufite imbunda ishobora kuba yasamira ibisasu mu birere. Yaje kuba igaragara, ariko mu gihe ibindi bihugu bitari bizi ko iyo ntwaro u Rwanda ruyibitse. U Rwanda rero rubarirwa ibifaru cyangwa se tanka kuva ku bifaru bigera kuri 24 kugera ku bifaru 60. Abo rero nibo basirikare u Rwanda rufite, tutabariyemo n'iyindi mitwe harimo ya tubabariramo abo abapolisi ndetse n'izindi nzego zigiye zitandukanye. Hari dufite abasoroviye, dufite abadaso, dufite abantu benshi, dufite n'abamarine. Abantu babishaka nazakora ikiganiro kivuga ku mubare noneho w'abasirikare dufite barwanira mu mazi, aribo bita abamarine. U Rwanda rufite abasirikare bagera ku 120. Rwanda rero ni igihugu gifite umubare w'abasirikare twavuga ko uhagije cyane, mu gihe habaye ikibazo u Rwanda ntabwo haza kubaho ikibazo cy'abasirikare bakeya, kuko u Rwanda n'ukuntu rungana ni igihugu gifite abasirikare benshi kandi bagiye bakora imisiyo zigiye zitandukanye, kandi bakoze n'amakosi akomeye cyane, harimo n'abasirikare bagenda bajya gukorera amakosi ku mugabane w'i Burayi. Nimba ari ubwa mbere rugeze kuri YouTube channel, ndabasaba kwakanda subscribe, tukajya tubana buri munsi nkakugezaho n'ibindi bigiye bitandukanye.